Ngo okay, murakaza neza kuri YouTube channel yanyu rero ya Ira Official cyangwa se ya Iradukunda Jiva. Mbanza kubashimira rero kubwa subscribe 2000 mumaze kumpa, ni urukundo rwiza kandi ni ishimwe rikomeye cyane ku bakunzi banjye. Uyu munsi rero tugiye kugaruka ku muyobozi wacu dukunda cyane PK cyangwa se President Paul Kagame, His Excellence kabisa. Uyu ni umuyobozi utajya uvugwa cyane, ni umuyobozi udakunze kugaragaza amagambo menshi cyane, ni umuyobozi uvuga nyine ibyo avuze bigahita biba pe. Iyo avuze aba yavuze. Uyu munsi rero nari ndi ku ma social media, by'umwihariko ko social media ya Facebook, andi ma social media menshi cyane, mbona iyi video. Iyi video ni video yansekeje kandi yanambabaje cyane. Reka nze nyibashyiremo nawe wiyumve nimba utabashije kuyumva. Gusa icyo nakubwira kuri uyu muyobozi wacu dukunda kandi twizera, ndamukunda cyane pe. Ese nawe ikibazo ndi kubazanga, uramukunda cyane cyane cyane? We duhuriye muri comment umbwire uko ufashe iyi video ngiye kumvisha ya His Excellent Paul Kagame. Ndamukunda cyane ngewe, sinzi impamvu. Nawe duhure muri comment umbwire niba umukunda cyane. Kandi ikindi nababwira, ntugende udakoze subscribe kuri channel yawe ya Ira Official. Nzajya mbaha video nk'izi ngizi, none namwe mwisekere cyangwa se namwe mwishime, murusheho gukunda umuyobozi wacu PK. Ciao ciao rero, banze urebe iyo video. Abafashe abo bantu batwaye amafaranga ahubwo barayitwariraho kuyamusubiza. Bambwiye ko ndetse hari harimo abapolisi. Umukuru wa polisi hano ari hehe? Subiza icyo kibazo, aho amafaranga y'uwo muntu yagiye. Your Excellency, abapolisi baje gufata uwo mujura wari wayibye, bamufata hari ayo yakoresheje, ariko hari ayo bamufatanye nabo barayiba agera ku 500,000. Ariko tuza kubafata abo bapolisi nabo batakiyafite, ariko turabafunga, barahanwa, birukanwa no muri polisi. Excellency, ikibazo cya kiriya mudamu. Murangije, uwo bambuye we aherera aho ngaho, aviramo aho? Fande, tuzamufasha fande, turaza. Bimaze igihe kingana iki? Kuva mu kwezi kwa munani umwaka ushize, afande. Wese urumva ari bizima? Abo bapolisi mu byo mwabahanishije, iyo babanza mugafata no mu mufuka wabo, no mu mishahara yabo, mukabanza mukishyura uriya muntu. Turayikemura afande. Muva aha mwagikemuye, miliyoni 2 nzima. Muva aha mwagikemuye iki kibazo. Yeah, afande. Ushaka amafaranga, uva aha wayashatse, wayamusubije yose uko angana, unamakinge sure ko batayamwamburiye mu nzira nanone. I want problems always. Turayikemura afande. Urabyumva dan? Turayikemura afande. Ariko se ubundi mukemura ibiki? Umuntu umwaka urashize bamwibye, ntimushobore kumusubiza amafaranga ye, kandi icyaha abantu mwabafashe. Icyo kibazo turayikemura Abo afande. bapolisi bari hehe babikoze? Baratashye afande, ntabwo bakiri muri polisi. Barataha aho kujya muri kasho, bajya aho kujya mu prison, barataha. Excellence, ni cya kibazo cy'itegeko ariko Itegeko rivuga iki? Rivuga ko uwibye ataha? Uva aha ngaha ikibazo gikemutse. Turayikemura afande. Ok, ndakeka muramwumvishe rero, uwo ni PK. Ntabwo ajya atinzamo, miliyoni 2 zahise zitaha kuri uwo muturage. Ndabakunda cyane rero, ciao ciao.